icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Mushimiyimana umbera umugore, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Mashyi. Yewe Mushimiyimana maze kumva icyo amategeko ateganya, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Yewe Izasimburwa neza umwanditsi w'irangamimerere w'umurenge wa Byumba, maze kumva amasezerano ya Ntibazirikana Elias na Mushimiyimana bagiranye imbere yanjye mu ruhande rwa benshi, ishingiye kandi ku bubasha mpabwa n'itegeko, nemeye ko kuva ubu Ntibazirikana Elias na Mushimiyimana bashyingiranywe uko amategeko abiteganya. tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abitegeka. Tukaba tuvuye gusezerana mu mategeko. Elias Ntibazirikana amaze gusinyira ko uwitwa Mushimiyimana Chartine bagiye kubana byemewe n'amategeko. Chartine na Elias Ntibazirikana tubifurije kuzagira urugo ruhire. Aha rwose padiri nawe wa paruwasi ya Byumba akaba yiyemeje kubakorera ibishoboka byose ngo bagere ku nzozi zabo zo kuzabana ku itariki ya 14 imbere y'Imana. Natwe rero abanyamuryango, inshuti, abavandimwe tukaba tubashyigikiye. Yes.